Nanjye nabonye ibintu biranyobera, bimbera igitangaza. Napfushije umwana w'umukobwa, yari agiye gushakana n'umusore, hari hashigaje ibyumweru 2 ngo bashyingirwe, ariko bari bavuye mu rukiko. Ubwo umukobwa wanjye arapfa. Amaze gupfa, mbona umwana w'umukobwa bakundanaga, mugenzi we, mbona araje agahora ku gituro cye, mbona umusaraba arawuranduye, agahora wikoreye. Yanamwibye ikariso, muze kumureba, ahora yambaye mu mutwe n'umusaraba, ahora awugendana. Twagiyeho tukareba se mama? Tugende murebe. Tugende murebe ukuntu ameze. Tugiye, aracyari mutoya disi. Uzi ko banahaneye, niba ari uhanya. Uba hamaze iminsi ingahe? Yewe, aba anashonje ariko disi. Zari ikariso, iriya kariso yari iy'umukobwa wanjye. Yari iy'umukobwa w'iwawe? Iriya kariso yari iy'umukobwa wanjye. Umukecuru utamugirira nabi wanjye. Zamuka, zamuka, muze turi hafi. Ngwino. Ibyo bintu se byajyaga bimubaho? Mama, ngwino, ngwino hano, ngwino. Muva iruhande. Ye baba we, akarizo disi. Yarakiri na mutoya disi, ariko yarashyingiwe ari muto. Rega bari bishimanye, rega bari abana bakundana. Ku gasozi bambwira kariho amabara cyangwa se ibara, reka mbyite gutyo, ko cyangwa se iyo ni kabutindi cyangwa se ishyano, sinzi ukuntu njye nabivuga, nabuze ukuntu nabyita. Ibintu bisigaye biba ku isi byo ni hatari, ntabwo byoroshye. Reka hari umukecuru duhuye umbwiye ko azi byinshi, ari we ngo wagushije rino shyano, ndagira ngo tuganireho gatoya. Kameramani, reka mbanze muvugisheho gatoya na mbere yuko ajya kutwereka hariya hantu. Mama, wiriwe? Yiriwe. Amakuru rero? Umva, nanjye nabonye ibintu biranyobera, bimbera igitangaza. Napfushije umwana w'umukobwa, yari agiye gushakana n'umusore, hari hashigaje ibyumweru 2 ngo bashyingirwe, ariko bari bavuye mu rukiko. Ubwo umukobwa wanjye arapfa. Amaze gupfa, mbona umwana w'umukobwa bakundanaga, mugenzi we, mbona araje agahora ku gituro cye, mbona umusaraba arawuranduye, agahora wikoreye. Ubu nanjye se nkiva aha, ni uguhora amurindira umutekano, abana bakaza bakamushungera, bakamutera amabuye, abana nkabirukana. Umva, sinzi ibyo ari byo, nanjye byaranyobeye. Ubu ni imvura yose iba yamucikiyeho? Iba yamucikiyeho. Mumurebye ukuntu asa namwe mwagira agahinda. Uwo mukobwa rero ukuntu byamugendekeye nawe sinkuzi, sinzi impamvu uwo mukobwa yaje kuhicara, nta bintu nzi ni ukuri. Baragendanaga, ni abantu uzi bagendanaga? Baragendanaga, ni inshuti ye. Yanamwibye ikariso, muze kumureba, ahora yambaye mu mutwe n'umusaraba, ahora awugendana. Twagiyeho tukareba se mama? Tugende murebe. Tugende murebe ukuntu ameze. Tugiye turebe, kameramani, ndabona bitoroshye ariko reka tuhinjire tugere turebe ukuntu byaba bimeze. Ihangane kameramani, ugere uze turebe. Ntabwo biba byoroshye, ndakurariye. Ubu ino mvura iba yaguye. Njye narumiwe n'abantu bari. None se ubwo si ibirozi mama? Ntabwo mbizi niba ari ibirozi, ntabwo mbizi, kereka niba umusore wari wamushatse hari aho yaba yaragiye kubariza. Yewe gawe. Murebe namwe n'ukuri. Aracyari mutoya disi. Uzi ko banahaneye, niba ari uhanya. Uba hamaze iminsi ingahe? Amaze nk'iminsi 4. Aba ari hano gutya? Aba ari hano, mureba na satana atanahannye ahubwo. Agasaraba ni kariya. Urabona se atanahannye? Akariza, yewe. Aranahana. Urabona se atari umwanda? None se buriya imvura iragwa, na iyo mugerageje kuhamukura bigenda biteze? Reka reka reka, ntabwo yakwemera. Reka da. Ntabwo yakwemera, ntabwo yakwemera. Gusa ibi birozi bizagenda bitewe? Ibirozi ntabwo nzi ukuntu bizagenda, ariko ahubwo hamagara umusore wamushatse ko byaba byaragenze. Kambahe telefoni murebe inomero yo mumuhamagare. Turamuhamagara hariya haruguru. Kamera bikeya, tuva aha tugire ibintu. Ndabona ari hatari. Ngewe byaranyobeye, ni ukuri. Umva, n'uwanjye yarambabaje, ariko uyu nawe ateye agahinda. Ese ubu ngubu mwagerageje kuba mukuru? Igihe nicyo nshaka kumva. Twagerageje kuba mukuru, ariko aranga, aranga. Akirirwa agenda, ariko ataha aha, akarara aha. Ni ukuvuga ngo ushobora kuva hano akagenda, yabaye hagize Aragenda, isayo. ariko akagenda yikoreye uriya musaraba. Arawusohokana akawugendana? Arawusohokana akawugendana, akagenda wikoreye, akazerera amasantere yose, akazerera abana bakamushungera, ariko ataha hano. Yewe, aba anashonje ariko disi. None se aba yariye? Mwese mumuzana ibyo kurya, burabirya, murabimuzanira, bigenda bite? Ntabyo arya, ntabyo arya, kereka ibyo yitoraguriye. Akanahekenya? Akanahekenya. Mama, umukobwa we yarapfuye, urababaye, ndabyumva, sibyo? Ndabyumva, ariko n'uyu ateye agahinda. None se utekereza ko wenda yaba ni akababaro, wenda ni agahinda ke? Kiriya gikariso yambaye mu mutwe ni icyande ubwo? Nicyo yari yarebye uwo mukobwa. Njye nararebye nsanga ari ikariso, iriya kariso yari iy'umukobwa wanjye. Yari umukobwa w'iwawe? Iriya kariso yari iy'umukobwa wanjye. Kamera makuraho we, mukamera we, kuraho, kuraho. Yari iy'umukobwa wanjye. Iriya kariso yari iy'umukobwa wanjye. Reka hariya nimero y'uwo wari umukobwa wariye ku mukobwa wawe se wayimpaye, nkabaza niba aziranye n'uyu mukobwa? Baziranye. Ushobora kuba baziranye uyu muhungu nta wanjye. Uwo wari ugiye ku mukobwa wawe gusa amakuru yarayamenye? Se ndacyareba, nimuyirebe namwe, ntabwo nkireba. Namwe nimuyirebe, muhamagare mumubaze. Yanditseho gute? Uwo mukwe wanjye yitwa Bosiko. Bosiko? Yitwa Bosiko. Bosiko, reka ndebe. Bosiko namugezeho, 07 8. Mwamubaza niba hari ukuntu byagenze. 725 so. Ntabyo nzi pe. Okay, uyu ni wari umukwe wawe, wari fiancé w'uyu mukobwa wawe? Uyu bashyinguye. Uyu bashyinguye bari bafiyansije. Umwana arababaje, ariko kweri kweri arababaje, kweri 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 kweri. Reka turende, ndumva ikiyemo no si ibintu byanyu ko mbona bikabije, ni ibintu mubana nabyo. Reka reka, birari. Hello? Byaraturenze. Hello? Wiriwe? Twayobewe ibyo ari byo, byaraturenze nuko. Wiriwe? Hello, hello, kuki iyo migenda iva hose mwuka byaramo? Hello, hello, kada shimwe yongera ihita ivaho, ariko yari iri ku murongo by the way. So kamera, reka turebe mwangiye ibi ibintu mba ndi kugenda mpura nabyo, turebe Namwe kwica. nimujye mwitegereza ibintu duhura nabyo mu giturage, biraturenga. Si ibi bintu we, ibi bintu ko Biraturenga. Se nk'ubu mwabibwiwe n'iki namwe kugira ngo muze Njye mba ntembera, abantu bagenda bambwira ati kabaye. Ye yo. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Veuillez rappeler. Rero hari n'ibitagaragara abantu Ko yahise bagenda ayikuraho se? bareba bikatuyobera. Cyakora mwari mukoze kuza kuturebera ibyo Ko yahise ayikuraho, ndabishima. twagushije, ni ukuri. Reka twumve ko tuvugisha. Hello? Hello? Wiriwe? Mwiriwe neza. Amakuru? Makuru ni meza, gake gake. Ni Bosco tuvugana? Ni Bosco muvugana. Bosco, ihangane, numvise ibintu byakubayeho byo kubura wari ugiye kukubera umugore. Yego. Twavugana se? Ndi umunyamakuru ngewe muri kuvugana. Uri? Ndi umunyamakuru, twavuganaho? Yego, nta kibazo, twavugana. Okay, niba twavugana nagira nkubaze ahantu wari fiancé wawe se ashyinguye, urahazi? Ahantu ashyinguye? Eh. Urahazi? Ndahazi. Urahazi neza? Ujya uhagera se? Wigeze uhagera? Oya, ntabwo njya mpagera. Hanyuma nagira ngo nkubaze, hari akabazo mpasanze kandi ngo kamaze iminsi itari munsi y'3. Yego. Hari umwana w'umukobwa mpasanze ngo nyine ngo uhahora utahava, kandi ngo yaraziranye n'uwari fiancé wawe. Bimeze bite wanga? Aya makuru bigeze bayakumenyesha? Bihagaze bite? Bimeze bite? Ubu barabimbwiye, ariko ntabwo nigeze mpagera. Ukuntu bimeze, umukobwa uhora aho ngaho yari inshuti na nyakwigendera n'umusheri wanjye. Aherutse gupfa mu minsi yashize. Rutunguranye. Kamerama mukureho. Bavuga ko byaba ari uburozi. Ubwo rero bandangiye umuganga ngo njye kumubaza ndebe nimba koko yarapfuye yarozwe cyangwa se ari ibindi yaje ko yapfuye bitunguranye. Ubwo ndagenda, bampa nimero z'umuganga bampaye, ndagenda ndamureba, mubwira ko ikibazo kimeze. Ambwira ko chéri wanjye yapfuye yarozwe. Arambwira ko yamfasha. Hanyuma? Na n'ubu ngubu ndacyari kwa muganga. Kuri uwo muganga se? Halo, halo? Ubwo rero ndamubwiye ko ikibazo kimeze, arambwira ati noneho se, ndamubaza ati se nabyemezwa n'iki ko ari byo? Avuga ati noneho kanze ndaguha ikimenyetso. Numva abantu baho ngaho nyine bambwira ngo hari uwo mukobwa ko ahahora ari kubunga muri karitsiye, kubunga ngo n'umusaraba yarawushinguje n'indabo byaba bigenda. Nawe se uwo mukobwa ngo niwe wabikoze? Uwo mukobwa uhora aho ngaho niwe wabikoze, niwe wamuroze. Muganga twamubona tukamuvugisha se? Muganga nabaha nimero ze. Zime muri message, zime muri message, nta kibazo. Zime muri message, zamuka, zamuka, muze turi hafi. Ngwino. Ibyo bintu se byajyaga bimubaho? Mama, ngwino, ngwino hano, ngwino muva iruhande, ngwino. Ibi byajyaga bimubaho? Oya. Kamera mureke mukure kure hato dukomeze kuzamuka. Yo, yaryamaga agakomeza akaryama, ariko ntabwo nabonaga avumbuka kuriya. Igihe yashakiraga yibyutsaga, njye ntabwo namwegeraga. Mwese mama, ko wumva bagiye bari nko kumuroga bamu, nawe ko wagira ngo numva bagiye baramuroze, ubu biragenda? Ntabyo nzi, namubonaga kuriya, ntabyo nzi, ni ukuri kose. Ahubwo nanjye ubu meze ngira ubwoba. Uri kumva ngo uwo musore ngo yagiye ngo kureba ngo umuganga, niba ari umuganga, ngo abikurikirane, ngo arebe uko bimeze. Mama se atari bamugeze gutya? Ntabyo nzi, ni ukuri kose, ntabyo nzi. Ahubwo ni ubwa mbere mbonye avumbuka kuriya. Nabonaga aza akicara akaryama, akigaragura, agahekenya ibijumba yatoraguye. Ubwo rero ntabyo nabizi, ahubwo nibwo bwa mbere mbonye avumbuka. Ariko ntabyo nzi, ni ukuri. Gusa iwabo urahazi? Wabona epfo iyi ngiyi yari inshuti y'uwo mugenzi we nabonaga bagendana. N'iriya kariso numvaga umukobwa wanjye avuga ngo yarayibuze, yarayibuze. Mama rero reka tukureke, ngiye gushaka ukuntu ngo nepfe ni imisozi yindi se ko nabonye igoye kuyigenda mu Epfo iyi ngiyi, epfo. Yewe, hari n'imisozi miremire, nta sinzi ko iki gihe mwaba mukivuyeyo. Turagerayo gute ko nabonye ari insobe buri Oya, ni kure. Umuntu ariko ashobora guhiga akanemero kabo akababona, akakabona. Hari Kuko numvise ngo nibaramuka ngo bagiye kureba ngo n'umugore, numvise ngo wabigenje gutya. Uwo mugore ngo bari bujye kumureba. Ngo bagiye kumureba ngo byatungana, ngo amafaranga ngo ngo n'umusore bagiye ngo kumusaba ngo imbabazi. Ngo amafaranga ngo n'umusore ngo yamusigayemo. Amafaranga n'umusore ngo yamusigayemo, ngo aramutse abonetse, bakayagira byakunda. Nomero. Byakunda. Ubwo ngubwo ibyo ari byo byose, ntekereza yuko ngiye guhiga ukuntu wenda najyayo numve wenda umuntu nabaha igitekerezo, Higa umwana iwabo, w'umukobwa. Higa iwabo barebe. Ku buryo yazavanga, ariko nava muzatumenyesha, sibyo? Higa iwabo ujye ku uzajyeyo ubabaze, ubabwire uko ibintu wabibonye. Umwaka agira Imana, mwerega mujye mutugenderera, twaragoswe, ni ukuri, mujye mutugenderera, ni ukuri. Mama, komeza wihangane rero, ubwo wenda ibyo ari byo byose bizakemuka, sibyo? Ariko rero hano hari ifoto y'umukobwa wanjye. Yituzanira wa mugani wana wa mugani umuntu avuga we fe tutigeze tubona, ikazane turebe. Ariko rero ibintu mbonye mu cyaro noneho, nagiye kenshi, nagiye kera kubusa. Zana turebe. Ye baba we, Akariza disi. Yarakiri na mutoya disi, ariko yarashyingiwe ari muto. Erega bari bishimanye, erega bari abana bakundana. Barakundanaga, bari bishimanye. Ye baba we. Erega si umuko nari kuzabona. Mwa basore mwe, si umukwe nari kuzabona. Ubu ni ukumuroga. Oh, ntimureba se namwe ukuntu abagizi ba nabi basigaye bameze? Mwana yari akiri mutoya Ntabwo kwesha. ari umukwe nari kuzabona. Mama, ihangane, sibyo? Komera, genda ukabike, nta Ntabwo kibazo. ari umukwe nari kuzabona. Kabike, nta kibazo. Kandi ukomere. Yego. So guys, mureke ngendekera aha kabisa. Ibyo mba mbonye byandenze, mbonye ari ibindi bindi. Mureke ndekera aha ngaha nitaye, nigendera. Nabonye shwi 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 shwi, nabuze. Ni inkuru idafite kibara cyangwa idafite ahantu ho kuyihera ibara. Uyu mukobwa arababaje kuko niba ari wowe waroze uriya mwana akamuhitana, uyu muryango w'abantu urababaje. Ubwo reka mpige ndebe ko hari icyo twakora kuri ibi bintu, ubwo nibikunda. Ngayo nguko, dusubire ubutaha. Blessings.